Mugoroba mwiza nshuti bakunzi bacu, ukeze mwanya makuru iteganya gihe mitegurirwa n'ikigo cy'igihugu cy'umwembwe ikirere Meteo Rwanda yagiye kwibagezaho nitwa Umuhoza Janet. Uyu munsi tugiye kurebera hamwe iteganya gihe ry'imvura ry'umuhindo 2022 ndetse tunarebere hamwe uko iteganya gihe rimeze umunsi w'ejo. Muri rusange imvura y'umuhindo 2022 hateganyijwe ko hazaboneka imvura nkeya kurusha isanzwe iboneka mu muhindo. Ibi bikaba biterwa n'ubushyuhe buke buzaba buri mu nyanja ngari ya Pacifique ndetse n'Ubuhinde, bigatera ibice byo muri Afurika y'Iburasirazuba ndetse n'akarere k'u Rwanda biherere mu gice kimwe bibona imvura nkeya kurusha isanzwe iboneka mu muhindo. Mu Rwanda rero hagati ibice byo mu majyaruguru y'Iburengerazuba cyane cyane za Uburengerazuba bwa Burera na Musanze ndetse n'ibice byinshi byo mu Burengerazuba bizabona imvura iri hagati ya milimetero 400 na milimetero 500. Naho Uburasirazuba bwa Burera ndetse na Musanze agace by'ibice byose byo mu majyaruguru, ibice byo muri Afurika byo mu Rwanda hagati ndetse n'ibice byo mu majyepfo nibyo biteganyijwe kuzabona imvura iri hagati ya milimetero 300 na milimetero 400. Naho ibice bya Nyagatare ndetse na no mu Burasirazuba ndetse n'ibice byo mu Mayaga nibyo bizabona imvura iri hagati ya milimetero 200 na milimetero 300. Abazabona imvura ibice biri mu bizabona imvura nyinshi ndetse ibice bishobora kuzabona imvura nkeya barasabwa gukorana n'inzego z'igihugu zibishinzwe kugira ngo babashe gukoresha imvura izaboneka ndetse banakumira ibiza aho bizagaragara cyane cyane mu bice byo mu mvura nyinshi. Turebeye hamwe iteganya gihe ry'imvura itangira ry'imvura y'umuhindo 2022 imvura izatangira hagati y'itariki 30 Kanama n'itariki 9 Nzeri mu bice byo mu Burengerazuba cyane cyane za Burera majyaruguru Masanze majyaruguru ndetse n'ibice byinshi byo mu Burengerazuba. Naho mu bice byinshi bya Nyagatare ndetse na Gatsibo ibice byo mu majyaruguru mu gihugu hagati mu Burengerazuba bwa Gatsabo ndetse na Nyarugenge mu majyepfo ndetse n'ibice byinshi byo majyepfo na Rusizi nibyo bizabona imvura izatangira hagati y'itariki 9 n'itariki 19 Nzeri. Naho ibice bisigaye byo mu Burasirazuba ndetse n'ibice byo mu Mayaga nibyo bizatangira imvura izatangira hagati y'itariki 19 Nzeri n'itariki 29 Nzeri. Tugiye kurebera hamwe icika ry'imvura y'umuhindo 2022 mu Rwanda hose iteganyijwe ko izacika hagati y'itariki 15 na 25 Ukuboza 2022. Turebeye hamwe uko ikirere kizaba cyifashe umunsi w'ejo, hateganyijwe ko hazabyuka hari ibicu bikeya mu Rwanda hose bidatanga imvura, naho ku masaha ku gicamunsi tuzagira ibicu byiganje bidatanga imvura mu gihugu hose. Murakoze gukurikirana amakuru yacu, mugire umugoroba mwiza.